Barabiretse. Iyi ndirimbo nayikoze ndi kubivamo, kuko ntabwo abantu bari bazi ngo navayo, kandi na mama yarishimye cyane abonye mbiretse. Niyo mpamvu nakoze ino ndirimbo kugira atari aje arayireba, ayumve, amenye ngo narabiretse koko. So ni ugushima Imana cyane pe, kandi uko muyumvishe narabiretse neza neza. Ntabwo kera nabaga ameze gutya. Umuntu nzi kera nabaga nje nari mfite umusatsi gutaba uwakwifuza guhura nanjye mu nzira. Abantu barandebaga bagatinya, ariko ubu ngubu nta muntu wantinya, ahubwo barazaga ngo mbatabare. Ariko mbere barampungaga, ariko ubu ngubu ndi umwana mwiza, nta kibazo cyanjye ubu ngubu. Mbere ntabwo wakambonye nakwambara ipare imeze nka gutya. Mbere nambaraga numvaga ndi kurebetsa nk'umubiri, kumva ariho meze neza, ariko nashwajije Satani, kuko mwumvise mu ndirimbo yarahemuye. Nahindukiye Uwiteka. Amin. Kandi ndacyamukorera. Imana ibishoboze kandi ikomeze. Uburwayi yanyohereje, naririmbye ino ndirimbo. Narwaraga kera uburwayi, ariko mperutse kurwara indwara, ndeba ko uburwayi ubwo narwaraga mbere butari uburwayi. Iminsi ishize nari ndi mu rwariro mutuye, narwaye indwara bitaga hernia. Bambwira ngo solution kugira ikintu ni ukucyemeza. So, abantu bamwe bamwe ibyo mukora bakora bamwe bagira n'ubwoba, ariko njye nagezeyo Imana iramfasha, mbicamo kandi ndakira. Navuyeyo naraterereye inkovu, nubwo yaba ikiriho, ariko ubwo nayo izagera igihe igenda. So nicyo gushimira Imana cyane, kandi mwakoze.